kubaka n'iterambere cyane ashaka kugira ngo wenda ngiye iterambere agiye kugira ariko ari cyo kintu agiye gukora mu buzima kizamusubiza inyuma kikamwangiriza ubusanzwe bwose si nk'umuntu byabayeho muri ubwo buryo we wisanze aho hantu wakora iki wakimbaza byagenze gute kuko sinahise mbana n'umugabo wanjye Sange amazina yange banyita Jackson kwa YouTube channel yange na kagaro keza ko bayitandungutse JTV show no kidukomeje kubashimira kubera ko mwakore kutera abantu beza muradufasha muri support zanyu zose turazibona haba commenter like na share na subscribe byose bitugiraho ijana ku ijana no kidukomeje kubashimira cyane nabo nacyo kubahemba uretse ushaka intu ibanezeza kandi binafasha mu buzima busanzwe none ko kano kanya tukumwe n'umutumirwa arakerebutse mu kanwa nawe ndamuzi ntabwo yoroshye yatangira bibwira kwa kantu ko gukerebuka ni kabi yego ko muraho mwese uyu munsi natumiwe kwa Jackson so nize mwese abantu muri aha ngaha muri kutureba mujye mwibuka mukore subscribe tumusupporting tubonye n'umuntu muri photo of uzajya duhamagara katuganiriza hari abamama barushe bashobora kuba ashobora kuba hari nk'ikiganiro wakoze kira kiganiro cy'abamama ababyeyi babangamye kira kiganiro ni kiza cyane hari abo cyaruhuye so tudavuze byinshi rero kantu naze amazina yanjye banyita muhora ke Solange ndi umumama w'abana babiri n'umugabo umwe okay nzi ngo ngiye ko ndafite ngo akabiri nkamubaza aho aba ibaze kumva umuntu ngana gutya afite abana babiri nyamara ko nangaha imbere yanyu imyaka murusha ntabwo nayivugira aha kubera ko byakomera Jackson bari iyo wavaye imyaka icumi hari akantu urukunda kambe seriye okay ari kunsetsa kwa ko twaratura muzi tu nyine muzi ndo muhongo muzi kuva kera niyo bari kuvuga ngase kari ibintu namuserezagaho arabizi niyo mpamvu rero ndi guseka cyane mbabarire ubikunda bikunde ubyanga nawe nyine yihangane n'ukomeza ikiganiro no guseka ntabwo kubabara no guseka ariko nyine hari abantu bavuga nyine ngo biri too much kandi umuntu ni kwa bameze ni kwa bateye ariko hari abantu bazaga undi ya muntu agomba kuba feel free iyo nyine bibaye byinshi bigakabya biba bibi ako niyo biba bike rero noneho hano turi mu rugero ntabwo twakabije niyo tuba twasayishije bazatubwire abakunzi bacu ndabizi neza ko ntabwo bajya barya iminwa bazadukomantingira hasi tuzabareba abo kwa Jacks turabakira tuzadushyireho comment nziza yes nabo barabizi kuko urukundo tubakunda ntabwo rwapfa ubusa turebe mudukunde ku gahato se oya badukunde babikore Solange akazina kabyinira kamwita Soso afite menshi ni nkaye shoka hariho n'indi twa muhora keye wari nari kabakeye ejo amazina ye mama sano wakari na kambi kazi numva rero ntibyoroshye ko umwana w'imyaka 20 ni ngaho nkubitana inshuro z'abana babiri ntago byoroshye mw'abantu umwe irwane aha hanze ko atoroshye ko ari habi cyane nkandi rimba biringe Yesu ngo hanze ni habi cyane biroroshye ahubwo biterwa na biri guterwa nawe ahubwo ribwira amahitamo yawe bwira badukurikiye sundi ibintu biryoha birasharira abana inkumi bagenzi bawe cyangwa abasore taka cyangwa bigumiye iwabo babe babiretse yesu we si ubukoko bitaryohamba ndurimo ndiko ne ambanye n'inzobe mperuka ari uko biraryoha biraryoha cyane biraryoha bitavuze ngo hari abandi bitabihira yego hari abandi bibihira bitewe n'ukuntu batumvikanye yego kuko kubana ni ishuri bura hari ukuntu ujya usanga abantu bari mu by'ukuri hari ibintu dukora inyuma nk'uwahinduranyije nkubayeho mwiza uyu munsi ejo ariko nubwira ko sumorera nzahinduka uvuga ati suyu ni wawundi twaganiye kiriya gihe so rero buri munsi turigana rero n'umuntu uje mukajya kubana guhera kwa mbere kugeza kwa gatanu ugatangira undi wa mbere ukageza ku undi wa gatatu icyumweru iminsi irindwi kuri irindwi mubana nanone buri gihe ahora azana utuntu dushya kuko yicara mpindura nanjye nkicara muhindura ushatse kuba mbese
uko umubonye umuntu atakundi azatandukanye n'uwo rusanzwe uzi gicara bihinduka nk'urugero naguhereza hari igihe ujye usanga umugore araje urugero wowe umwe inzoga uri umugabo ngiye nta nzoga n'uwo nagira muri rwa rugo ngatangira umugabo wanjye wenda urugero agatangira kunyumvisha yuko nta kibazo cy'inzoga ubwo ngatangira nanjye ngakomerezaho nkazinywa icyo gihe ni ikindi kintu nize mu by'ukuri hari aho wenda navuze ati sinshobora kunywa inzoga singo ariko icyo gihe nahindutse nabaye ndi wa muntu nzi mu sura yuko ntanywa inzoga arahita akambona ati nanywa inzoga n'indi sura abonye so rero niyo mpamvu nta muntu umenya undi duhora twigana buri gihe umugabo wanjye ndamwiga buri gihe nkabona yahindutse uyu munsi hari akantu gashya kazi kari akantu kahindutse ngomba kukamenya nkamenya uko nkitwaramo nkamenya uko mbyitwaramo ibintu nk'ibyo so rero nta muntu umenya undi n'umugabo wawe hari ibintu by'ingenzi tumenya hakabaho n'ibyo tumenya ukamucengera ahubwo wowe ukabyimenyera ntamenye yuko unabizi ko njya numva ngo abantu ko twubakiye mu kuvuga se ntabwo umuntu abimenya agatajya kubwira wa mugabo ahari ntabwo umweretse kuntu utahaza kwitwaraho wo kumumenya ni byo akenshi usanga abantu dutsindwa cyane kuko usanga nk'ubu ngubu ngewe ngize nk'umugabo wanjye ni urugero niba umugabo wanjye hari ikintu akora kimbangamiye nkagikora n'uburakari mu by'ukuri ntibikemukanye uburakari ariko nicara nkabyawe nkavuga ati ngomba kubimuganiriza gutya eske umugabo avuye mu kazi aje namurakariye muri cya kintu aje arushye nje ndi kumubwira nkamwicaje ngo arye nkamubwiye ngo agibanze yitegura ajye muri dushe nkurangiza wenda hari igihe kijya kigera mugafata ikiganiro nka famiye ukavuga ati ariko rero njyewe ku giti cyanjye niba iki kintu wagishobora wagihindura kuko sindikunda niba ari umuntu utekereza arahinduka bitavuze ngo uraza umubwira umutuke numva akenshi aho ngaho ariho dutsindirwa njye niko mbyumva abakunzi bacu muri kumva yuko ikiganiro twamaze kukinjiramo nta kundi gusubira inyuma uri ikiganiro ndakeka umuhanga wo kumva yumvise aho twatangiriye kandi yanamenya n'aho turi busozereze urumva ko mushiki wacu ibyo ababwiye ngo ufite ugutwi niyumve ufite amaso narebe ufite umunwa navuge make dukomerejeho nk'abadamu bubatse hariho abakuru bakuruta abaturuta ndetse n'abo mungana nk'icyo kintu upointinze uvuze ati koko nawe nkubajije bwa mbere nkavuga ngo ese none hari igihe nk'umuntu yifuza kumva ko umukunzi wawe wamucengera ukamenya amabanga ye bikaba na ngombwa kumenya ikosa ugiye kuri muganirizaho bwa kabiri uvuga ati ariko kuganira no kumenyesha ese wa muntu umaze kumenyesha ko ari kwitwara nabi ntutume uba utatangira kukwiba agafata indi myaka itanu ihora kuzamenya ko cya kintu yakiguhishe buriya rero biterwa n'uburyo wamubajijemo n'uburyo wabizanyemo nakubwiye ngo iyo uzanye uburakari ntabwo icyo kintu uba ugikemuye ahubwo muri we aravuga ati se ikira kintu nicyo cyamubabaje mu by'ukuri nta firinga agahinda afite ahubwo nawe ahite yikunda ati se kubereka uyu muntu yakoze ibi kubereka jantuka ambwira nabi mvuye mu kazi ahise ashyiramo akazi ndarushye anzaniye buriya burakari ariko mu by'ukuri sinzi niba abandi bantu wenda bakaba wenda nk'ubu njyewe n'abana banjye n'umugabo wanjye tugafata umunsi umwe uwo munsi tukawuharira kuganira buri gihe tukaganira nta naramukoshereje niba yarankoshereje icyo kiganiro kikabaho ushobora kuganiriza abana byarangira sitori wowe n'umutware wawe warangiza ukamubwira cya kintu mu by'ukuri muri guseka mwishimye nta burakari burimo ibintu byo kuzana mbese nk'uko wabwira abadamu bagenzi bawe kubwira umugabo umbwira ni uburakari ntabwo ari byiza iteka ugomba kubwira umuntu yishimye cyane nawe wishimye mwembi ariko iyo koteye umugabo yishimye koteye umudamu yishimye nibwo abantu bagomba kuganira none ko mbona sosiyete zacu nyinshi zizi neza ko se kuganira ari ukubwira ngo ufitanye uburakari nk'aho ngaho byo bigenda bite se ni iki tubyite ngo ni indwara barwaye cyangwa yakosorwa uburyo yakosorwamo byaterwa n'umuntu niba yumva
yego burahari nabantu batajya bumva kwamubwira ikintu akikiriza pe ukabona yuko yabyumvise uri no kujyana ariko wajya kubona ukabona noneho ugasanga no babiri birakabije birarenga yego ariko akenshi bikunze kuba biba ku bantu batumva yego iyo uri umuntu wumva ubikora kokanya kuko ntago byashoboka kumvisha umuntu ngo ukora ikino uhite kikujyaho ntago byashoboka ya biba bisaba ngo nibi cyo kintu kibaye kokanya wongera usubiremo wongera usubiremo bitavuze ngo nanone uzajya ubisubiramo nabi yego ahubwo uzajya ubisubiramo gute aho niho bipfira ushobora gusubiramo nkaza tugatera story tukaganira tukishima natangira ngavuga atari ko ngiye nkundi bi nawe Jackson nange ariko nkundi bi none tamunagiramo ka kantu mbona katari keza nawe utangira unagira ariko nawe mu byukuri ngiye ndi kugira ngo cya kintu gihindure yego ntabyuzi ni ngiyubize yego nawe umbwire ukuntu nawe ibyumva akantu nanga yego bitana kwa kuntu turi kuganira so rero nge numva ari uko ngo ako biga bigaterwa n'ukuntu wowe wumva birakunda umuhanga avuga umuhanga wo kumenya amenyera mu biganiro bya mugenzi we rero ntabwo gushake ugende umenya ati uyu muntu amenyera gutya yagira ukunda akunda kundi bakundi ndakeka uko ndi kubyumva neza umudamu yakabanje kwita kumenya ngo ese umugabanyije ari muhe modu ese umudamu wanjye we ari muhe modu ese uyu mwanya n'umwanya wo kumubwira ikibi yakoze ese n'umwanya wo kugira ngo anezerwe munezeze yishime ni kumwe nakagombye kugenda nk'umufasha yego wawo niko mbyumva ku giti cyanjye hari abandi babyumva uko ndi bitakanye nawe ya ibundi nibyo gusa nkanjye ngo nta biri ku isi bitavuzwe ngo etse ko bitavuzwe nande namuhora ke Solange yego ibyinshi bya nyine akumwihariko uwo muntu wundi ntagiye wasanga ari ikintu gishashya kiri kuremwa byo ntago bizigera bibaho bizahora aho iteka ikindi kaza kibaho nyenya mbona mu miryango cyangwa se n'ahandi na community nyinshi muri rusange ni ibintu uri muri kino gihe cyacu ubibona ute bigenda bite iki kibazo kirakomeye yes Mama nyina chatse mutumirwa wo muhanga. Kirakomeye pe. Gusa ukuntu ibintu byari bimeze mbere n'ubu ngubu biratandukanye cyane. Yego. Cyane pe. Kuko ibihe bya mbere ukuntu twatumeze n'ukuntu ubuno byiza ugasanga bamwe bafite ubutsiko bwabo abandi bafite ubutsiko bwabo no guhuza na babantu ukabona ari ibintu bigoye. Kandi mu byukuri guhuza yaba ari abantu badashobotse yaba n'abashobotse abashobotse n'abadashobotse iyo bahuje n'abandi badashobotse barashoboka yego ariko abantu ntago nyine tubyumva kimwe usanga tubyumva bitandukanye ngo sinahuza nuriya sinahuza nuriya ibyo rero bikaduhora mu mutwe guhinduka te nababeje kuko twicara duhinduka buri gihe uko narinze umwaka utaha n'ubu biratandukanye cyane cyane ya rero ibintu twishara duhinduka ngende umva ntabona uko nyisobanura kuko twishara byicara ni ibintu byinshi byicara bihinduka nk'urugero nko ku kazi hano muri Amerika ukuntu akazi kari kameze umwaka utaha n'uyu mwaka biratandukanye cyane pe isigenda ihinduka uyu mwaka ukabona bigenze neza cyane undi mwaka bigiye nabi so rero mbona ari ibintu bizagenda bihinduka ye ariko ndumva ariko nguko nge nabisobanura sinzi niba hari icyo wakongera nkawe ushobora kuba wenda utari wumvise kine kibazo mpamvu tukibajije urumva ko cyari kibanira mu kiganiro kandi bidasa ubundi ajya ngo oya bari kuba barayisaba ya aya mpamvu nayo bagiye baraje bayumve ukubaho ubona umuntu wishimira mu nzu mwawe mwarabanye ntaho bitandukanye no kuba mwarabanje guhura muri sosiyete isanzwe yo hanze ari nayo mpamvu manje kuba ikibazo kiba ati se ese sosiyete ubona muri no minsi uri kuyibona gute sosiyete iriho ahahi kubaka umuryango mwiza cyangwa mubi mu hazaza niyo mpamvu urana inkomeje kuri ako kantu ukadusobanurire gatume tubasha kubona noneho imiryango myiza hazaza cyangwa se imiryango mibi ahazaza none turi kwisanga tukisanga abenshi hari abandi badafite iyo mico so ubu ngubu se ntabwo byafectinga iyo sosiyete yacu tuba twabanje kunyuramo ntabwo byafectinga ku bantu bari mu mibanire y'umugore n'umugabo
ise gasanga iyo ngaruka yahise kuza kuba ntabwo bijya bibaho so ngiye ukuntu mbyumva buriya umuntu ni mugare yego ukuresha ana kayo akatubwiye nje iryo jambo nkunda kurikoresha sinzi impamvu kuko naje gusanga twicara duhinduka buri gihe yes niba byita ngo nuguhinduka nk'uruvune rwa ruhara rwambara mu birwa aho yahorugeze so reza cyane yes buriya urugo ni urwa babiri yo haje wa gatatu uwa gatatu abeso abemwe na nyoko abeba abinshuti yawe yo barujemo yego ba muntu w'umubyeyi uri gutangira wenda ngo uri best friend yes uri inshuti yange ya hafi ngo ndi gutangira kukubwira ibintu by'urugo rwanjye ese wowe n'ugutarubaka ibyo bintu kubyumvute umugore wawe aramutse abikoze n'urugero yes wowe wakumva bimeze ute byaba byiza utumiye nk'undi mugabo nawe akaruhanderwa ese umugore we aramutse agiye akaganiriza inshuti ye ya hafi amabanga y'urugo yabyumva gute yego nibwo byaba byiza nibwo iki kintu cyasobanuka neza nge numva yuko hari gihe abantu usanga barabanye babanye ari ibintu bibagwiriye yego niba ari ibintu bibagwiriye nk'urugero kubagwira bataza kubigira ibiki ibintu bibagwiriye nk'ubu anteye inda tutabipanze mu bintu bita ego niba mutabipanze akaba ari ibintu bibagwiriye umukobwa ahise ashyiraho pressure umuhungu umva kunjyana iwacu bazareba gute ntago atekereje se uwo tugiye kubana arabishaka yego icyo kintu singitekerejeho nikunze cyane yego sintekereje ku bibi bizaba sintekereje no ku byiza bizaba bitavuze ngo iyo bigenze gutyo ntago bubaka mu by'ukuri uko byagenda kose iyo karamuje kaje usanga hari ikintu gitandukanye nuko mwese mwakwiyumvanamo yego ibyo bintu uri kusinzi niba uri kubyumva neza ndi kubyumva ko mu kigaragara cyo ntahuyemo hari ukuntu umuhora kugwa mu mutego cyangwa se n'ubusa akawugwamo akaba gupushingana kino kintu kibe kugahato kandi agato ntabwo gakora ahubwo aketse ikintu nacyumvikanyeho nubwo gitanga igisubizo cyiza ndumva ari nk'ako nakongeraho kucyo warugezeho none se ubwo nk'uko nk'umuhora byaba kuko byose biri gushyira kubaka yashaka kugira ngo agende ku buryo bukeye aya naje n'inshuro ya kabiri byagenze gute yanaje n'inshuro ya kabiri yego ntitwabana ngera no wa kabiri ndi mu rugo yego tubana pushinga byatewe nanjye biterwa nawe hari ibyo yarashaka nanjye hari ibyo nari nshaka okay ibyo hagati yacu twembi rero mwaruzuzanyije byarabanje birakemurwa yego habona kubaho kubana process zo kubana abishatse bangu mbese inama watanga ku mukobwa nk'icyo kintu cyabayeho ndakeka urugero rubaye urana mutumirwa wacu n'umwana mwiza kubi sabemereye ko byamubayeho ariko akabwira ko yananze kujya kure yes umugabo kano kanya barabana atagiye utangira ikiganiro hagati akumva hasoje abo wabana bafitanye abana babiri umuhungu n'umukobwa ntago ari mvange bose nawe umugabo umwe iki kintu mucyumve neza atagiye ugarukira hagati so urumva rero ko icyo kibazo cyamubayeho ariko yaragihandurinze n'umugabo waragihandurinze ku ruhande rumwe bakivamwo baragishobora kandi ngo babanye neza mu mahoro ndakeka rwo rugo nshobora kuba mbona rwishimye ku maso yanjye kuko n'abandi barahari bishimye ntabwo kuba ngo ni ngo bigarukiyeho gusa n'izindi ngo ndazibona zitishimye nazo zirahari ariko wenyine ko andi hafi gitondo twaraturanye mu hahise imyaka icumi ihise urumva rero n'umuntu nzi guhera kera urumva rero ko cyamubayeho reka inama ze tuzumve no nasigaye tubwire ngo wakwitwara gutya wa mukobwa wa muhungu we ukuntu bimeze rero nanone ku babyeyi yego nabo ndabagarukaho iki kiganiro ko mbona kiba ari kirekire cyane kiraba kirekire cyane gusa ndakeka ari ibintu byiza biri bugiraho bifasha n'abari bubisuzugure n'abo mwese turabakira yego so rero ukuntu bimeze byatibi ujya usanga kenshi bitewe n'umukobwa ukuntu ubwa byumva atekereza n'abantu bo hanze yego usanga abantu bo hanze
aratwite afitin se bazamujyana none uwo muntu niba vuze iryo jambo hehe urahita uvuga ati mana yanjye ahita atangira yihebe ababaragira gahinda kenshi ahita ajya gusunika wa muhungu yego nawe ku ruhande rwe yego se wowe ukubuko kufite iki yego bimeze ugasanga nawe nawe biraho ngaho bimeze hagaze nafi mu byukuri wa mukobwa we niba wumvikana n'ababyeyi bawe ukaba ubibwiye mama wawe ukamubwira icyo ushaka kugeraho niba byakubayeho byagutunguye cyangwa se wenda hari ukundi wowe byagenze birikugwira uko ariko niba wumvikana na mama wawe na papa wawe yego bana umwumvishe ibyo ushaka kugira wowe gutenda mu biganireho ubanze usobanukirwe ikikujyanye yego ntiwumve yuko ngo babantu bari ku ruhande rwawe bari kugukomeretsa bya bikomere ngo ubyumve kuruta wowe ugiye kubana n'umuntu banza umenye icyo ushaka umenye ikikujyanye yego kuruta uko wagenda ugiye kubana n'umuntu utazi utasobanukiwe ari ibintu byabagwiriye gusa yego ese nubaka wagerayo nyuma y'iminsi itatu ukavayo yego nangwa wagerayo ugasanga hari ibintu bitameze neza ningira kubabara ufite imyaka 25 28 ese ibaze guhera ubwo ubabara kugeza ngo umuntu mugiye kubana mpaka paka igihe upfiriye urukumva icyo kintu se ari ibintu byumvikana birarutwa rero yuko wakumvikana n'ababyeyi ba bitavuze yuko hari ababyeyi babyanga yego bakavuga ati akirirwa gutoteza akavuga gute niba icyo kintu kibayeho uwo mukobwa akagenda nanone byaturutse ku babyeyi be yego nuko kujya kubana nawe akabana nawe na abantu humvije ndi kucyumva neza buriya ino topic iragotse ni ngari iminota kandi kutubana mikeya ariko ni ikiganiro none tuzatukimbikamo neza kugira ngo tugisobanukirwe noneho byimbitse kiri muri iyo ka ushatse kuvuga aho ababyeyi icyo kintu kibaho bakabangamira abana babo ushobora kuba umwana aba yabangamye ariko n'umubyeyi akaza kubangama nyuma icyo kibazo tuzagikomeza neza ariko murumva inama ko muri kubwirwa nibyo aba yakoze amakosa kandi nawe deja ndakeka nawe uba wayakoze ariko kubana n'umuntu ngo ni uko yagutenda ariga nyuma yo kugira inda ntago ariko hakora urukundo ndakeka urukundo ntago rugurwa icyo gihe nkawe uri ushaka kurugura ushatse kurugurana igiciro cy'uwo mwana kandi iki kintu cy'ikiguzi kizamo kifite ikindi kintu cy'igiherekeje murumva ko Solange yakomeza kubabwira ati bakobwa muri itonda aho hantu kuko benshi niho bakora bakagira nyuma bakicuza gati iyo menya kandi iyo menya igira gute ngo iyo menya ari umugabo ngo ndagafashe rero iki kintu mucyumve mureke aho gukomeza guhatiriza ibintu bitakunze utegereze nk'uko mu kiganiro hejuru mwabyumvise kandi nakagaruka kuri YouTube channel yanyu wumva wakunze ibiganiro byacu kora share subscribe na comment na like ubundi tubona mu biganiro bya buri munsi tuzabaha ibyiza gusa ciao ciao.